Mu gice cy'ejo cyatambutse nangwa se mu nkuru iheruka twasize Hamza ari kumwe na Krenia bari barimo baganira. Krenia ari kumubwira ati wowe nta kintu uzi ku nkuru yanjye, ubuzima nanyuzemo nangwa se abo ngabo ubona nk'ababyeyi, abo nita ababyeyi, uwo nita dadi na mama, ukuri nuko atari bo babyeyi bambyara. Hamza ati please ndakwinginze nkeneye kumenya iyo nkuru yawe, ese inkuru yawe ni inkuru imeze ite? Inkuru yacu reka tuyitangire kuri aba bombi. Krenia na Hamza baba barimo baganira. Krenia aravuga ati rero Dr. mbabarira, wenda iki ntabwo ari cyo gihe cyo kugira ngo nkubwire inkuru yanjye, kubera ko ntabwo ndatuza, ntabwo ndiyakira, sindakira ibyambayeho. Ahari ninumva ntuje nzakubwira byose. Hamza ati Krenia ndakumva pe, I feel you and I really understand you. Nta kibazo, take your time. Umunsi uzumva umeze neza, uzumva utuje, inkuru yawe uzayimbwire kandi niteguye kukumva. Ikindi kandi niwumva hari umuntu ukeneye byibura wo kuba ari hafi yawe, wa wundi wo kuganiriza, iteka nzaba mpari ku bwawe. Krenia ati none se Dr. ese koko urakomeje? Hamza ati Krenia ntabwo nzi impamvu mba numva naba ndi iruhande rwawe, nta nubwo nzi impamvu mba numva nakwitaho, ariko kuva nakumenya mba numva ngufitiye impuhwe, mba numva nagukorera icyo ari cyo cyose, ariko ukaba umeze neza ndetse unishimye. Niyo mpamvu niyemeje kuzakora buri kimwe cyose, icyo nshoboye cyose, yewe nibiba na ngombwa nzajya kwihugura, ariko nkubona uri muzima ugenda n'amaguru yawe yombi, nibiba na ngombwa nzasoma ibitabo binyuranye, nzajya kureba inzobere zigiye zitandukanye banyigisha uburyo nakwitaho. Krenia atangira kurira. Hamza ati kandi kurize. Krenia ati rega hari igihe biba bindenze, hari igihe biba birenze ubwenge bwanjye. Mu buzima sinari nzi ko nzabona abantu banyitaho, sinari nzi ko nzabona abantu bankunda. Ndeba urukundo mama Maria na papa Maria bankunda, nkareba uburyo baba bampangayikiye, nkareba ukuntu bansubije ku ishuri, nkareba uburyo bampa buri kimwe. Noneho mu minsi yashize bwo baragiye banshopingira imyenda, mu cyumba cyanjye hari imyenda mishya gusa ntaranambaramo. Banguriye akagare hafi karenga amafaranga miliyoni, baremeye bangurira ka kandi keza ntibigeze bangurira agaciriritse. Bamaze kuntakazaho byinshi, dore yanguriye na telefone nziza igezweho. Ngugejeje muri rumu ndaramo wakumirwa, ndyama heza kandi hahora hashashe, heza hahora hasa neza, hahoramo umwuka mwiza. Ntabwo rimwe na rimwe mba numva nsa n'uri kurota, mba numva ntazi, mba numva mvuga nahari niba ndi kurota, Imana izamfashe sinzigere nkanguka. Hamza wakwizera ko njyewe Krenia
uyu uri kubona wicaye aha mwigeze kujya mburara nkabwirirwa? Ese wakizera ko najyaga ndyama mu biziba imvura yaragwaga nkicara imvura ikagwa yewe ikananyagira, ariko yamara guhita nkashaka akantu nkayora ya myanda yose ndetse na bya biziba by'amazi byose nkabimena hanze, ngasasaho akantu koroheje nkaryama muri cya cyondo mu bukonje bwinshi. Byabaga bigoye kugira ngo mfatishe igitotsi kubera ko habaga hakonje. Imana yandinze singwe hariya. Ntabwo nzi impamvu yabikoraga, ariko n'ubundi nizera ko ari Imana yandindaga. Nabaga namara gatatu ntararya, nta kintu ndashyira mu nda, yewe nta n'ikintu ndanywa. Narangiza byibura nagira ihirwe nabona ayo mafaranga nkatungwa n'irindazi ry'ijana nkarenzaho amazi nkaryama. Ibyo byose nibyo byagiye bintunga. Rimwe na rimwe n'iryo rindazi sinaribonaga, nkanywa amazi nkaryama, ariko bikaba iby'ubusa. Hamza, ndi umukobwa ndakuze, najyaga muri period kubera kubura ibyo nifashisha nkirwa nicaye hamwe. Buri mwanya narogaga ngo ndebe ko byibura ntaza kuzana oderi mbi, ariko nabyo bikanga. Nanyuze mu buzima bushaririye, ubuzima burura. Buri gihe iyo mbitekereje nkabyibuka ndushaho kwiyanga, ariko kubera abantu mungaragiye muri gutuma ngenda ndushaho kwikunda. Nari nariyanze numva isaha n'isaha nakwipfira, ariko ndareba uburyo munyitayeho, ndareba Riya nkamubonamo akamarayika. Uriya mwana nkunda bidasanzwe, iteka aba ari iruhande rwanjye. Arabyuka akajya ku ishuri, ariko ataha nta wundi abaza uretse njyewe Clenia. Ababyeyi be bombi bava mu kazi bose baza kureba niba ameze neza, kuko bose baza bansanga ku ishuri. Ntiwakumva ko hari igihe mama Riya na papa Riya bahurira ku ishuri bombi baje kuncyura. Rimwe na rimwe bajya ku ishuri gufata Riya, Riya akababwira ati tunyure ku ishuri rya Clenia. Mbese navuga ko ari nk'igitangaza cyaje kingana muri impano nagabiwe. Ariko nanone ahahise hanjye ni nk'icyuma gihora kinjomba mu mutima, ndetse kikanangiza icyizere cyanjye, kikangiza ibyiringiro byanjye. Mpora mfite ubwoba iteka, avuga ese ubu ibi bizaramba? Ese kuko nzakomeza nkundwe gutya? Hamza, mba nibaza byinshi Dr. Mba nibaza ese niba mama wambyaye yarifashe akansiga akana akanyanga mu buto bwanjye, urukundo ndi gukundwa rwo ese buriya ruzaramba? Rimwe na rimwe hari n'igihe mba numva umunsi umwe nazagenda ngiye ku ishuri, nkagenda ngiye kuko mba mbona ameze nk'umutwaro. Hamza ati rekeraho, ntiwongereye kugira irindi jambo mbwira. Uvuze ukagenda ugiye, hanyuma ukagenda ugiye. Kenya yahita yibwira mu mutima ati oh mana yanjye, ndabivuze nivuyemo pe. Hamza ati Kenya, mbwira, ufite umugambi wo kuva hano ukagenda? Ushaka kujya he? Kenya ati Hamza, never mind, ibintu nari mvuze ntago nari nkomeje kandi ntubyiteho, gusa nyine mba numva mfite ubwoba.
Hamza afata ibiganza bya Clenia akamureba mu maso akavuga ati mukobwa mwiza, ntuzigere ukora ikosa ryo gusiga ababyeyi bagukunda bakwitaho ngo uragiye. Ikindi kandi ntuzigere nanjye unsiga kubera ko nanjye ndi mu mubare w'abagukunda. Ese ntubibona ko twese tukwitayeho? Wa mukobwa w'Imana yaguhaye igikundiro. Ibaze ko no ku bitaro aho nkora buri muntu wese yabaga akwitayeho. Hari n'igihe twaguhuriraga turi abaganga barenze bangahe twese twaje kukwitaho, ariko ntabwo wabibonaga kuko icyo gihe wari uri muri koma. Ariko twese twari duhangayikishijwe nawe. Buri muganga wese wakugeragaho yahavaga afite ubwoba, agakoresha abandi baganga inama, akavuga ati uriya mwana w'umukobwa twamwitaho gute? Ese uriya mukobwa ni iki twakora kugira ngo yongere agaruke mu buzima? Hakorwa iki kugira ngo byibura ave muri koma? Rero ndakwinginze ntuzafate urwo rukundo rwose ngo nurangiza uruhindure impfabusa, urwirengagize maze usige bamwe mu bagukunda. Erega intangiriro z'ibyiza ziri none, humura imbere yawe ni heza. Ahari waba warakuriye mu buzima bushaririye kandi bugoye, ariko njya numva bavuga ngo kugera kure siko gupfa, kandi kubaho nabi nabyo bigira iherezo. Ntabwo inkuru yawe yose uyimbwiye, ariko bike mbashije kumva warababaye pe, warahuritse, ariko humura ibyo byose uzabyibagirwa, kubera ko nzi neza ko abakugaragiye bose ari inshuti nziza kandi ari ab'umumaro ndetse bose bagukunda. Humura, ongera ugire icyizere cya nyacyo kandi gisesuye, wumva utuje. Kwizera kuzakuzanira ibyiza, kwizera kuzakuzanira amahoro n'umunezero, kandi ndagusezeranya umunezero utabonye mu buto bwawe uzawubona, kandi intangiriro z'umunezero wawe ziri none. Ufite ibyiza bikuri imbere, ariko nturafungura amaso ngo ubibone. So ndakwinginze, vana amaso ku hahise hawe, ahubwo utumbire ku hazaza hawe. Ibiri imbere yawe nibyo byiza kuruta ibiri inyuma yawe. Erega nta kintu n'iki na kimwe kibaho kitagira iherezo. So rero humura. Clenia mu marira menshi ahita ahobera Hamza akamubwira ati Dr. urakoze cyane, urakoze kubw'amagambo umbwiye. Nibyo koko ndabibona ko hari abanyitayeho, hari abari kunkunda. Imana izambabarire indinde kubatenguha, izambabarire indinde gutuma mwicuza impamvu mwankunze. Bakiri aho ngaho, Ria ahita aza bakimubona barikanga. Mu kwikanga Ria araseka agakoma mu mashyi, ariko ubona ari guseka yishimye. Hamza rero ahita abwira Clenia akamubwira ati Clenia, reka njye kuruhuka, ejo ni akazi, nawe usubira mu masomo, ejo nzakuzanira za mbago dutangire twige kugenda.
sibyo se basi? Claire ati nta kibazo, mba nguherekeje ariko ntibyakunda. Hamza ati no, nta kibazo, don't worry, nditwara, ahubwo reka Riya mperekeze. Riya ati yes, ndaguherekeza rwose Dr. Dr asoma ku itama Claire agasohoka, akamubwira ati kandi take care. Claire amwenyura, aramubwira ngo take care to Dr. Ahita aza agafata akaboko Riya akamuherekeza. Riya agenda aganira na Hamza, akavuga ati ariko Dr, wanguriye shokora, akubwira uburyo bwiza uzabikoramo. Hamza ati biki se kandi Riya? Riya terega mba mbibona, nashyagiye kwa muganga narabibonye, ndijijisha. Dr ati ibiki kandi Riya? Riya araseka akavuga ati Dr winjijisha banza dusohoke tujyane hariya hepfo ungurire shokora, ubundi nkubwire uburyo bwiza uzabikoramo. Dr ati ntabwo ndi gusobanukirwa. Bahita bahagarara, Dr agaca bugufi kugira ngo areshye na Riya, akamubwira ati Riya ni ibiki uri kuvuga? Ahita amubwira ati none se Dr ntabwo ukunda mukuru wanjye? Mbwiza ukuri ntumbeshye, kandi numbeshya ukambwira ngo hoya kandi umukunda, umunsi uzaza kubimubwira nzabyica, uriya ni mukuru wanjye. Hamza ariyumvira, ntasubize direct, kabanza agaceceka. Riya araseka ati sureba uranacitse wanze kunsubiza, I knew it. Hamza ati Riya kuri umwana ibi bintu wabibonye ute? Riya ati reka erega ijisho rya mukuru rireba kure. Hamza ahita aseka akavuga ati Riya ufite imyaka ingahe? Riya ati imyaka yanjye mfite imyaka 7. Hamza ati imyaka 7? None ukaba uri kuvuga ngo ijisho rya mukuru? Riya ati none se sindi mukuru? Nyine ndi mukuru, ijisho ryanjye rirareba. None se Dr kare sinakubonye uri guterura Claire? None se bahita mukunda wamuterura? Wari kumuzanira akagaru ukamwicaza neza ukagasunika, ariko wamuteruye. Kiriya ni ikimenyetso cyiza. Hanyuma Riya ahita amubwira ati ahubwo mbwira uramukunda? Hamza ati Riya toya wijya muri byinshi, mbwira uti yego. Hamza ati Riya njyewe nawe rero tugiye gusezerana, njye nawe tugiye kugirana amasezerano, buri uko nzajya nza hano nzajya nkuzanira shokora, ariko ibintu ngiye kukubwira ubigire ibanga, ribe ibanga ryanjye nawe, sibyo? Riya ati yego. Hamza ariyumvira akamubwira ati Riya mukuri ntakubeshye, mukuru wawe ndamukunda kandi by'ukuri, ariko ntabwo nabimubwira nonaha. Ndashaka kubanza nyine kumugira inshuti yanjye ku buryo bizanyorohera kumubwira ko mukunda. Ndashaka kubanza kubimwereka mu magambo, nako ndashaka kubanza kubimwereka mu bikorwa. Mu magambo ntabwo nahita mbimubwira, sorry nari nkubwiye nabi, ahubwo ndashaka kubanza kubimwereka mu bikorwa, ubundi nkazatuma yizera ko mukunda ntarabimubwira. Ahubwo wowe uzamfasha iki? Ikintu uzamfasha ni uguceceka, kubera ko waramvumbuye, wamaze kubibona ko mukunda, kandi nibyo koko ndamukunda sinabihakana,
ndetse n'umutima wanjye wose. Terega nk'uko nabikubwiye, I knew it. Hanyuma rero nzagufasha gutsindira umutima wa Clenia. Hamuze ati tuzabikora gute? Ati wowe byihorere, bindekere, mfite uko nzabigenza. Ahita ambwira ati okay, noneho reka nkugeze hano kuri gate ngaruke mu rugo, kubera ko dadi na mama basanze ntahari ntago bakishima. Hamza ati Riya Ubaye amusigira amafaranga, akavuga ati noneho genda ubwire umukozi akugurire shokora, akira ya 5, hanyuma ugure shokora nyinshi uze gusangira na Clenia. Riya ati thank you doctor, I love you. Hamza ati sure, really? Riya ati yes, genda gukunda doctor, abonye uri umwana mwiza, kandi ikindi mbese ntugiye gutereta mukuru wanjye, nako ntago ari nonaha ariko uzamutereta, rero negetswe kugukunda. Hamza araseka ati icyazo uri stubborn. Kariya gahita kagaruka inyuma kakigendera, Hamza nawe akagenda. Tugaruke kwa muganga. Gloria bamaze kubyara, bamuzaniye uruhinja, ararureba mu bwuzu bwinshi n'amarira menshi, akarira kavuga ati ushimwe Imana ko umpaye umwana muzima, Mana shimwa ko hari icyo ukoze igitangaza, ndabibonye n'amaso yanjye. Nari mfite ubwoba bw'uko nzabyara bigoranye, ariko Mana wahabaye, wandinze. Ako kanya Kari ahita yinjira akamuhobera, akamubwira ati kongs kandi kuri kayo. Nawe nawe ahita yinjira akamubwira ati Gloria, ati rwose garukayo nta mahwa. Gloria ahita aseka ati byihorere di, uramenye mbabarira, mwese ko mutarasubirayo ra, mwincuka ndabiyamye. Bahita baseka. Kari ahita abwira Gloria, akavuga ati Gloria ngufitiye surprise. Gloria ati surprise y'ibiki kandi habaye iki? Kari ati nizere ko utari bundakarire, kubera ko surprise ngiye kugukorera niyo utiteguye, ariko niba ari ibintu biri bukubabaze basi uzambabarire, nangwa ntuze kundakarira, nanjye nta yandi mahitamo nari mfite. Gloria ati kandi ko nteye ubwoba, hari ikintu kibi cyabaye? Kari toya, nta kintu kibi cyabaye. Ahita amubwira ati ahubwo se uriteguye, uri tayari? Gloria ati ahubwo wantindi, iyo surprise ndumva nshaka kuyireba, ntagaki se wanguriye? Imana ushaka kumpa wayimpaye koko? Kari ati impano nshaka kuguha ni impano idasanzwe, ndabizi nuyibona ushobora kuyikunda nangwa se nuyikunde, nangwa se ukanayikunda biruseho. Gloria ati ariko watinze, wintera amatsiko ariko. Kari ati rindaho gato. Ahita asohoka akagenda akareba Annette ndetse na Brian, akababwira ati noneho muze twinjire. Brian aba afite indabo mu ntoki, Annette nawe afite igipirizo cyanditseho welcome our baby, welcome home, we love you. Bafite n'izindi mpano nyinshi.
aramubwira ati ngiye kujya imbere yanyu ninjira namwe muhite mwinjira. Carrie ahita yinjira. Mu kwinjira Brian amwinjira inyuma ndetse na Atete agahita avuga ati surprise. Gloria ahita yikanga mu kureba akabona umugabo we ndetse na muramukazi we, ahita agira ubwoba mbese akanatungurwa akavuga ati ndarota, ndimo ndabonekerwa n'ibiki ndi kubona imbere yanjye. Carrie mfasha gusobanukirwa, naba ndi kurota nkaba ntabizi. Brian we areba umugore we akareba n'umwana umuryamye iruhande, amarira akazenga mu maso. Ahita yegera umugore we, bombi barebana mu maso bagahita bahoberana. Gloria ararira na Brian akarira, habura uhoza undi. Abari aho bose bo baraseka kubera ko baba babona bombi bari kurira. Carrie arabegera akavuga ati none se mwese ko muri kurira ninde uri buhoze undi? Brian ati Carrie ndeka ndira y'ibyishimo. Ntabwo nari nzi ko uyu munsi nakwitwa papa, sinari nzi ko nasize nteye inda, nta nubwo nari nzi ko ndi umunyamugisha bigeze aha. Ahita abwira umugore we akavuga ati mugore mwiza, mama w'umwana wanjye, wowe nkunda kandi n'uyu munsi ngikunda, ndakwinginze basi uyu munsi uwo munsi w'intangiriro nshya. Ahari niba warigeze unkunda by'ukuri by'imamo, mbabarira umpa amahirwe yo kongera kuba umwe nawe, kandi ndagushimira ko umpaye amahirwe ya mbere yo kwitwa papa. Uyu ni umugisha ukomeye, ni umugisha udasanzwe. Erega ibi byose ntabwo ariko bose babigeraho, kugera hasibya buri wese bisaba kugira umugisha uturutse ku Uwiteka. Nanjye rero narahiriwe, ubu nanjye narahiriwe, ndi umunyamahirwe, umpesheje umugisha wo kwitwa papa, urwo nagukundaga rurikubye. Gloria mu marira menshi ati kuki watinze, kuki wagiye ugahera, ese kuki wagiye ukanyibagirwa? Wari uzi ko njye n'umwana wacu tubayeho gute? Ese wari uzi ko tuzabaho gute? Brian ati mbabarire gutinda, nari nzi ko ukindakariye. Gloria ati yego nibyo koko ntari nyikurakariye, ariko nyikubona ntabwo nzi aho umujinya n'uburakari bigiye. Ntewe ishema nawe mugabo mwiza, ni umugisha kuba uyu munsi uri hano. Ese niki cyambuza kukubabarira mu gihe uri hano muri uyu mwanya? Wansezeranyije ko tuzaba turi kumwe mu bino mu byiza, nibyo koko ndabibonye. Sinzi uko nabivuga, ariko urakoze cyane kugera hano. Erega nanjye ndagukunda, ntabwo nigeze ndekera kugukunda, sinigeze niri na rimwe numva nareka kugukunda, ariko kubera agahinda n'umujinya nari mfite byose byivangaga n'urukundo ngukunda, nkabura amahitamo y'icyo ngomba gukora yewe n'icyo ngomba kureka, ahubwo ndavuga ntereka niho igihe. Gusa amagambo Carrie yambwiye ejo niyo yatumye nitekerezaho, ndavuga ni why not ntakubabarira. Umbabarire ko natinze kukubabarira, mbabarira ko natinze kukubwira ko nakubabariye, umbabarire kukurakarira. Uko byaba bimeze kose nta cyaha kitababarirwa. Nibyo koko warambabaje, ariko reka tubyibagirwe, dutangire shapitire nshya, twibagirwa hahise, dutangire urundi rugendo
ubuzima bushya n'imfura yacu. Brian ahita amureba mu maso akamubwira ati ''Ese urakomeje?'' Gloria ati ''Ndakomeje.'' Ahita amusoma mu gahanga. Gloria yarangiza akamubwira ati ''Ngaho reba imfura yacu, murasa, ni mwiza nkawe, neza neza igihanga ni icyawe, wese ni wowe wagiye mu nda ukagaruka.'' Brian aterura imfura ye akabaza umugore we ati ni umukobwa ni umuhungu? Atari ko yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu, ngomba kumukunda kuko ni imfura yacu. Gloria aramwenyura akamubwira ati ni umuhungu. Brian yitegereza imfura ye, kwihangana bikamunanira ahubwo akarira. Ikiniga kiramufata akabura icyo avuga n'icyo akora. Yitegereza mushiki we akamenya icyo amubwiye, araza akamufasha umwana agasohoka akajya kwicara mu modoka. Amarira mu bana menshi, ikiniga kikamufata akarira koko. Mu mutima agashima Imana avuga ati ''Se Mana natanze iki? Ko ndi n'umunyabyaha, ko ndi n'umunyamabi, yewe sinjya ngusenga cyane, nta nubwo nanakuzi biruseho, ndi umunyantege nke, ariko ibi binyereka ko unkunda kandi unyitayeho. Ungaruriye umugore wanjye mu buzima, ntiumugaruye wenyine ahubwo umugaruye n'imfura yacu. Ngize amahirwe ubu ndi kwitwa papa, ariko Mana sinzi icyo nakwitura. Mana nakwitura iki? Ndumva mfite ibyishimo, amarira yo ndumva ari menshi, igihanga cyanjye cyuzuye amarira, ndumva narira gusa. Mana shimwa. Umenya hari ndi umunyamugisha, ntago ndi umunyamahirwe, kuko amahirwe aza sometimes, ariko imigisha yo yitwomaho iteka. Mana urakoze ko ndi umunyamugisha. Ese uba imfura yanjye ndayitira ihe zina ryo kugushimira? Mana mpa gutekereza imfura yanjye mbona uko nyita. Tuve kuri Brian tugaruke kuri Carrie. Carrie aba ari aho ngaho ari kumwe na Atete ndetse na Raoul na Gloria, ubona bishimye. Atete ari kureba imfura yabo, umwana abereye nyirasenge, agashimira Gloria akamubwira ati muramukazi, urabizi ukiza mu rugo narakubwiye ngo ndagukunda, sinzigera ndekera kugukunda, ariko noneho ndumva ndushijeho kugukunda, wa mugani wa musaza wanjye. Nanjye umpesheje ishema ryo kwitwa shangazi. Ubu nanjye mfite umwana navuga ngo ni uwanjye, yego nubwo ntarashaka, ariko uyu ni uwacu twembi. Gloria ati cyane amusubiza amwenyura. Bakiri aho ngaho ahita hinjira Dr. Hamza ahita yinjira akabwira Carrie, ariko ashaka uburyo ari bumuhamagaremo bikamucanga. Mu mutima akibwira ati ariko se uyu kazaba mabukwe ndamuhamagara muri he zina ra? Ndavuga ngo mabukwe, ndahamagara nti mama, ndamuhamagara mu izina rye, ndabigenza ntera? Mu mutima biramucanga, ahagarara imbere ya Carrie akamureba ati Dr. ndabona wagira ngo hari ikintu ushaka kumbwira. Hamza ati yego, twavugana? Bahita basohoka, agera hanze akamubwira ati umbabarire, ariko hari ibitari kugenda neza. Umurwayi wanyu ibye birasa naho biri kurangira. Mvuye kumusuzuma, ariko umwuka we
ugeze ku 10%. Rero mwiyakire isaha n'isaha. Debora ashobora gushira mu mwuka. Ndagira ngo ngumenyeshe utaza gutungurwa. Nakoze uko nshoboye ariko bikomeje kwanga. Karito oya Dr. Ntabwo bishoboka, gerageza garukayo urebe ko hari icyo wamufasha. Ntabwo Debora yagenda, ntabwo yadusiga. Kari akurura Dr. bakinjira mu cyumba cya Debora kugira ngo barebe. Kari akamubwira ati Dr. ndakwinginze ntutume hari ikintu aba. Bakiri aho ngaho imashini zihita zitangira gusakuza, barebaho bakabona umutima urahagaraye ntabwo ukiri gutera. Kari ati ibintu ndi kubona ni ukuri, umutima we urahagaze. Dr. no, ntabwo bishoboka. Inkuru yacu reka tuyisubikira aha ngaha. Umutima wa Debora urahagaze. Ese koko arahasiga ubuzima? Brian ari kwibaza izina zita umwana we. Ese ni irihe zina zita umwana we w'imfura? Hamza nawe ari gukunda Krenia. Ese koko bazakundana? None se Debora naramuka apfuye Krenia azaba uwande? Ese ubundi igihe kizagera Krenia ahure n'umuryango we? Igihe kizagera Krenia bamenye inkomoko ye? Byose rero tuzabyumva mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Mbabazi Naguha. Njye uyandika kandi nkayibagezaho nitwa Atete. Uwiteka akomeze kubaniriza impagarike n'ubugingo.